Chéri wanjye, uri mwiza kabisa. Ariko uransohokana. Rwose nta hantu ntakujyana. Urangurira iki? Inkoko, ndashaka inkoko. N'urukwavu rurimo na za zindi za mama, ndaziba zose, tugenda ariko. Ariko chéri, turagura nk'inkoko ebyiri kandi z'isake ebyiri. Uri kuvuga zikeya, ibirenze kuri ibyo ndakujyana kuri za hoteli z'inyenyeri 5. Yewe rata, ndanakwemera, ubundi ni wowe musore abandi baba bari. Nzi kuba nanjye umukobwa ubuzima basohokanye koko. Reba umugabo, hoteli y'inyenyeri 5 koko ma. Kigali yangize ndaje bikweto mba nambaye ma, kandi navuye iwacu nzi ko nzaba umukire ma, nza kuba umukobwa. Ariko ma waki, ndaje nkwereke, ndaje nkwereke. Nyuma y'uruti itanu ndaje nkwereke kuba umuhungu birangambiye, birangambiye. Ngaho Ngiye ziba. kwibera umukobwa, nanjye njya kwizo koko, nanjye ngiye kuba umukobwa. Cyo nta muntu wigeze yiyahura iwanyu, bariyahura. Ariko mwa ni bihozo umbwira ugiye gukora se ko nkuzi kuri kamanayi ugusha hehe? Akazi karabuze, akazi karabuze. Nanjye narya inkoko, barasohokana muri hoteli y'inyenyeri 10. Ahubwo wowe nta gahunda ufite, reka nigendere, nigendeye wowe. Reka kuba Imana y'u Rwanda kumwe n'umusizi. Mase ndigi byagenze. Kuba umuhungu byananiye, umunsi ndaba umukobwa, barasohokana muri iyi hoteli 5. Nawe Sha. urashaka ko bazaza bakugura kuri za panya se bari gucuruza? Oya, oya. Bande bande, ndakubaza. Mu biciro hoteli y'inyenyeri 10 ni hoteli y'inyenyeri 10, ni ubutasohokana. Oya, oya, nakwishoboreye mubanye ku muhungu byananiye. Oya ndigi, garuka. Oya ndigi, warengereye, warengereye.